twongeye kubasuhuza abakunzi ba channel yacu yitwa Nutrition Educationalist, itugezaho ibiganiro byiza byerekeye imirire yacu. Uyu munsi tugiye kuganira uburyo wategura indyo yuzuye kandi mu buryo budahenze. Abantu benshi batandukanye bakunda kuvuga ngo kurya indyo yuzuye birahenze, oya ntagari byo. Nkanjye w'umunutritionist ngiye kubasobanurira uburyo ushobora gutegura indyo yuzuye yagufasha kugira ngo nawe ugire ubuzima bwiza. Muri make mbanje gusobanura ku kamaro k'indyo yuzuye ho gakeya. Indyo yuzuye ni ingenzi buri muntu wese, yaba ari umwana, yaba ari umuntu mukuru cyangwa umuntu ukuze ushaje, wese akeneye indyo yuzuye kugira ngo umubiri we ukomeze gukora neza. Niyo mpamvu buri muntu wese buri munsi ku ifunguro yateguye agomba kureba akagenzura neza yuko ifunguro agiye kurya igizwe n'indyo yuzuye. Indyo yuzuye tubivuze mu buryo burambuye ubundi igizwe n'ibintu bitatu. Ugiye gutegura ifunguro ryawe ugomba kureba neza yuko iryo funguro ryawe rigizwe n'ibi bintu bitatu. Icya mbere, ibyubaka umubiri. Icya kabiri, ibitera imbaraga. Icya gatatu, ibirinda indwara. Noneho ushobora kwibaza ngo mbese ibitera imbaraga biba bimeze bite, ibirinda indwara bimeze bite, noneho ibyubaka umubiri byo biba bimeze bite? Tugiye kugira ngo bisobanuke neza tugiye kwifashisha ingero. Ibyubaka umubiri ubundi ni bya bindi bizaza bigafasha umubiri wawe kuwubaka. Ibyubaka umubiri dushobora gushyiramo nk'ibikomoka ku matungo, urugero ni inyama, zaba iz'ihene, zaba iz'inka, zaba iz'inkoko, ibikomoka ku matungo nyine muri rusange namwe murabyumva. Hakazamo amafi, hakazamo amata, hakazamo ibintu nk'ibyo ngibyo. Hakazamo nanone n'ibikomoka ku bihingwa. Icyo dushobora kuvugamo, tukavugamo nk'ibishyimbo, tukavugamo nk'amashaza, tukavugamo nk'ubunyobwa, urugero nk'ibyo ngibyo. Nk'ibyo bintu byose mvuze ugafatamo kimwe ukamenya yuko kiri mu byubaka umubiri. Noneho twajya ku cya kabiri, ibitera imbaraga. Ibitera imbaraga harimo nk'ibinyampeke, urugero harimo umuceri, hakazamo nanone n'ibindi byerera mu butaka, urugero nk'ibirayi, hakazamo nk'ibijumba, nk'impombo, ariko impombo ahantu henshi ntago bazizi. Hakazamo, maze kuvuga umuceri, maze kuvuga impombo, maze kuvuga hakazamo navuga nanone nk'ibigori, ni byinshi bitandukanye. Ibyo ngibyo bikagufasha umubiri wawe kuha imbaraga mu mikorere yawe ya buri munsi. Nanone ukagenzura ko harimo ibirinda indwara. Ibirinda indwara nk'urugero tuvugamo imboga rwatsi n'imbuto zose zitandukanye. Imbuto ziratandukanye, harimo ushobora nko kuvugamo amaronji, ushobora kuvugamo avoka, ushobora kuvugamo imineke, imbuto muri rusange. Imboga rwatsi nazo zitandukanye, ushobora kuvugamo dodo, ushobora kuvugamo brokoli, ushobora kuvugamo turmeric, ushobora kuvugamo ibitabitabi, ushobora kuvugamo isogi, nazo ni nyinshi. Nk'uko ndi kubivuga nyine rero, ifunguro ryawe ugomba kugenzura yuko muri buri cyiciro harimo ikintu kimwe. Abantu benshi rero bakunda kuvuga ngo ibyo bintu byose ntago babibonera rimwe, ngo hoya ngo birahenze. Reka mbahe nk'urugero rutoya rw'indyo yuzuye kandi ishobora kuba yaboneka nk'ahantu hose. Urugero reka dufate mu bitera imbaraga. Ibitera imbaraga ushobora gufatamo nk'ibijumba. Tukajya noneho mu byubaka umubiri. Mu byubaka umubiri ushobora gushyiraho nk'ibishyimbo. Tukajya noneho mu birinda indwara ukongeramo dodo. Ibyo si ibintu bitatu. Ibyo bintu bitatu byose ushobora kubyegeranya, indyo yawe ukabona ko birimo, urumva iyo ndyo yawe yaba yuzuye. Ariko nanone nk'ikintu nakongeraho nyuma y'uko waba ufite indyo yawe yuzuye, ni byiza cyane kurya ku bikomoka ku matungo, kuko hari intungamubiri zidakunda kuboneka cyane mu bindi, urugero nka vitamine B12. Iyi ngiyi mu bindi bisanzwe ntago ikunda kuba irimo cyane. Ibikenewe rero kubera ko ikomoka ituyikura mu bikomoka ku nyamaswa cyangwa ku matungo. Muri makeya ushobora nko kuyibona nko ku mata cyangwa mu nyama zimwe na zimwe. Niyo mpamvu rero
ushobora nko kuvuga ngo hoya ngo ntago nazarya ngo inyama ngo nshobora kurya ibyo bishyimbo cyangwa mu kimwe nkafata utujanga n'ibishyimbo nkegeranya nkashyiraho na dodo n'ibyo bijumba nkumva ko bihagije n'izo njanga cyangwa ibyo bikomoka ku matungo nabyo biba bikenewe kugira ngo iyo vitamine 12 uyibone kuko ifasha umubiri kuba umuntu yagira atagira ikibazo cyo kubura amaraso. Murakoze cyane rero ndakeka hari amakuru makeya mumenye mu buryo wategura indyo yawe yuzuye. Nagukangurira kujya buri gihe ureba yuko ibyo ugiye kurya bigizwe n'indyo yuzuye cyangwa niba ari nawe yitegurira ukagerageza gutegura iyo ndyo yawe yuzuye kugira ngo ukomeze kugira ubuzima bwiza. Murakoze cyane, nge nitwa Mugabe Aimable, nawe utaha mu bindi biganiro.